Mpaze kuba irya ntore intoragura amayugi cyane, kandi turi mu bandi nkitwa iyo ku mukondo, nyamara ingamba zitanzi. Kwivugishwa cyana, niteteshwa nshonga, mbeshyabeshywa ndeba, ngenzwa buri dakika nk'uri mu ibanki. Nkitse amaburakindi, icyoba ntazi imvano, nk'aho ndi na nyamunsi. Nkitse ibyireguro by'ibyo ntazi ibyabyo. Nshitse imbeho yo mu nda, nesa inkoro ubutitsa ngo rutagenda amaye, nigura byirya nino ngo iseka ikunde insange. Nsezeye ibyo guseha, nseheye indyi zibizi, ntesha umutwe iyi kami ngo neze imero ry'abandi, njye nshinze mu bishirira. Sanze irungu nkeza rimwe mbatanwa mbana, rimpa amahoro yose n'ayo ntazi nkwiye, amibazo yanjye yumvwa. Nshitse ishema bitera rinsereje imyaka, ngwaha nzigiye isango nk'aho uturaso twanjye tutakaraye ku murundi. Nkitse ibyo biririmbo nabuze idiho ryabyo, nkitse bya bigambo ntazi ingiro mbikesha, nyamara ndi umuganje. Nkitse urubozo rwabyo, ingumya nziguyaguya ariko ntizeze ameza, ngahora mw'urwo ndembye kandi ngo ndi rukumbi. Nkitse amajoro hihi ndesaresa Imana ngo zidohore nezwe, ngoheka ntabyo nzonzwe, bwacya nkabura byose. Nkitse kubazwa iby'ejo kandi mw'uyu munsi nta rugwiro mpawe, ngo maze mw'iyo minsi ndwiteze ari umurunga. Nganjwe n'iyi nganzo injyana n'iyo ntazi, n'irya mwe mudakeka, n'iyo mwahaketse mwuko icyoba cyinshi. Singikumbuye, sinkirose ubu, sinkibaye undi, mbaye uwanjye ubu mw'iyi nganzi nzi. Nkitse ishyari ribingwa rishyamiriza igitoto, amatage akaba amatindi, umutuzo udaterekerwa, mbega nkitse ingamba.